Siwe kamara, siwe kamara. Uyu ni umugani Abanyarwanda baca iyo babonye umuntu yanga kugira icyo akora, nibwo bagira bati "Siwe kamara". Ubwo babivuga kuko babona ko hari undi wakora icyo ngicyo, yewe akaba yanagikora kumurusha. Rero ngo uyu mugani wakomotse ku mugabo witwa Kamara. Kamara ngo yari umugaragu w'umugabo witwa Muvunyi. Muvunyi yari mwene Karema, ngo bakaba ibisumizi ahahinga mu mwaka w'1500, hari ku ngoma y'umwami Ruganzu Ndori. Rero ngo Kamara nyine nawe yabayeho kuri iyo ngoma ya Ruganzu Ndori, ngo yari umugaragu w'uwo Muvunyi. Muvunyi rero ngo wa Karema, Karema ngo kataremajwe n'ibyuma nk'uko bajya bamushyenga, ngo kandi nawe ngo yari intwari, intwari ikomeye cyane mu bisumizi. Rero ngo yabyirukanye n'ibisumizi, ngo ibitero byose Ruganzu yateye, uwo Muvunyi nawe yabitabayemo, ngo nawe yari intwari kimwe na ba shebuja. Rero ngo igitero cya nyuma Ruganzu yateye aho ni Rubengera, ni mu burengerazuba bw'u Rwanda bw'uyu munsi, ari nacyo yaguyemo, dore ko ngo yishwe n'umugabo witwaga Biti Bibisi. Umurambo we, ibisumizi ngo byarawikoreye, bigenda bibwira rubanda yuko umwami arwaye. Twibuke ko kurwara k'umwami babyita kuberana. Ngo bagendaga babwira abo bahuye nabo yuko umwami aberanye. Rero ngo baramwikoreye bamujyana i Kigeme, Kigeme muri Gikongoro, ngo niho yari afite urugo, akahagira umugabo w'umunyenzoga witwaga Rusenge. Baragenda rero, ngo bageze kwa Rusenge, ibisumizi nabyo byanga kubwira Rusenge yuko umwami yatanze, mbese yapfuye, ngo baramubwira ko nawe arwaye. Rusenge ngo yumvise yuko bazanye umwami kandi arwaye, abaha inzoga, baranywa bashira inyota, ndetse bamwe barasinda. Haza kuvamo rero umwe mu bisumizi, babwira Rusenge yuko umwami yatanze, mbese yapfuye. Rusenge yumvise ko shebuja yapfuye, ngo agwa mu kantu, ndetse biramubabaza cyane. Ajya munsi y'urugo, ngo hari igiti cy'umuvumu kirekire, ahita yimanika arapfa. Ibisumizi biramutegereza biramuheba. Bukeye baza kurunguruka munsi y'igiti, bahasanga wa mugabo Rusenge yiyahuye. Ibisumizi biheka umugogo w'umwami bawujyana i Rutare kuwutabaza, mbese ni nko gushyingurwa k'umwami. Bamaze kuwutabaza bataha ku Ruyenzi. Mu gitondo bafashamo ngo bataha mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana. Bigeze ku Gasusuruko bajya kwa Ruganzu i Ruhashya, aho hitwaga mu Busanza. Bageze mu Butansinda bwa Kigoma na Mayange, bahura n'ingemu za Ruganzu, baricara baranywa. Bamaze gusinda havamo umwe ati: "Kandi basha, burya Rusenga turusha ubugabo." Abandi bati: "Kuki se kandi?" "Kuko twakuranye na Ruganzu tukiri bato, akaduhaka, akaduha imisozi, akatugabira, ndetse tugatunga tugatunganirwa. None uwo yahaye inzoga akaba ari we wamwiyahuriye, twe tugasigara koko?" Ubwo bose batera hejuru bati: "Koko Rusenga turusha ubugabo, ahubwo twe turi imbwa." Nuko bamaze ngo kubyinjizamo, bajya inama y'uko babigenza, bati: "Nimwicemo amatsinda abiri, rimwe rijye hariya i Kigoma, irindi risigare hano i Muyange, maze turwane kahave, turwane dushire, kuko n'ubundi Ruganzu yagiye." Inama barayinoza, banywa inzoga huti huti. Nuko bamaze gusinda barambara, bararwana karahava. Ngo bagera hagati bakareba itsinda rimaze gushiramo abantu, bakaryongeramo abandi, bakarwana. Bigenda biba bityo bityo bityo, bigera ku ndunduro basanga Muvunyi na Kamara ari bo bari gusigara ari bazima. Kamara rero aganira na Muvunyi sebuja. Muvunyi abwira Kamara ati: "Ngiye kwiyahura, hanyuma unsonge ujye kubika inkuru, ujye ibwami ubabwire uko twapfuye." Nuko bajya inama, Muvunyi ariyahura. Amaze kwiyahura, Kamara aramusonga. Amaze kumusonga nawe yigira inama yo kwiyahura, ariko aravuga ati: "Ntabwo nakwiyahura ngo nsige ba databuja barambaraye aha." Ngo yegeranya imirambo, amaze kuyishyira hamwe ayihamba mu byobo by'inyaga. Ibyobo by'inyaga rero ngo byari biri hafi aho ngaho. Nuko ngo abwira umutwa w'umusigarizi wari hafi aho ati: "Ngiye kwiyahura, nimara kwiyahura nanjye unsonge." Wa mutwa nawe abigira nk'uko babiganiriye, ngo nawe amaze gusonga Kamara ariyahura. Inkuru rero ngo itabura kibara, aza kubikwa na ba basigarizi, cyangwa se bamwe bari bagemuye, nibo bagiye kubika inkuru ya Kamara ndetse n'ibisumizi. Rero ngo ibisumizi bishira bityo. Kuva ubwo rero uwo murimo w'ubutwari Kamara yakoze umubyarira ishimwe, ryamamara mu Rwanda hose. Babona umuntu wangirira gukora ikintu bati: "Nimumureke, si we Kamara." Ubwo baba bafatiye kuri Kamara, umugaragu wa Muvunyi wahambye Ibisumizi akabimarira mu myobo y'inyaga. Kuba Kamara rero bisobanuye gusumbya abandi ubushobozi. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, tubibutsa gukora subscribe cyangwa se mukaduha n'ibitekerezo, mukatubwira n'umugani mwifuza kumenya kugira ngo tuzawubashakire kandi tuwubagezeho. Murakoze, tuzongere ubutaha. Niwuhuje amahanga, niwubumbye imiryango, nicyo cyiza turusha ibindi biremwa byose. Abantu tugasangira urupfu no kurama.